Mbanje kugusuhuza wowe ukurikiye Sogo TV show, wowe ukomeje kurarikira ibiganiro bigiye bitandukanye tukugezeho ndetse n'amakuru ya entertainment mu Rwanda tugenda tugutegurira umunsi ku munsi. Wowe wakunze rero ibiganiro twagukoreye, wowe wakunze inkuru twaguteguriye mu minsi yatambutse, nizere kumeze neza cyane, nizere ko Uwiteka akomeje kubana nawe, nizere ko ukomeje kugubwa neza cyane. Ariko niba uri mushya kuri iyi channel cyangwa se ukaba ari bwo ukigera ahangaha, ndagusaba kubanza ugakanda subscribe kugira ngo ukurikirana inkuru zigiye zitandukanye, inkuru zigiye zitandukanye ku basari, inkuru zigiye zitandukanye mu Rwanda ndetse n'imahanga. Gusa ikiganje kuri iyi channel ni amakuru ya entertainment mu Rwanda, buryo icya mbere ni amakuru. Uyu munsi rero tugiye kugaruka ku muhanzi Niyo Bosco. Uyu muhanzi Niyo Bosco rwose yari amaze iminsi avugwaho ibintu bigiye bitandukanye. Niyo Bosco umuhanzi rwose umaze igihe gito cyane muri muzika nyarwanda, gusa amaze gufata izina rinini cyane muri muzika nyarwanda. Ari umunyarwanda umwe yavuze ati umuhanzi burya ni ubuhanga cyangwa se ni mu myandikire ye. Niyo Bosco akarimbo kose azanye cyangwa se akaririmbo kose yanditse kahita kajya hiti kandi kagakundwa. Muri make rero imyandikire ya Niyo Bosco irarenze cyane, iri hejuru cyane, iriyongiye rwose hejuru. Niyo Bosco rero uyu munsi Imana yanjye yatangaje inkuru rwose iteye ubwoba, kuko nawe ntago ari we wayitangaje. Gusa iyi foto ya Niyo Bosco nawe ndabizi guteye ubwoba. Iyi foto ya Niyo Bosco iteye ubwoba abantu benshi bavuga ati se koko umuhanzi wacu Niyo Bosco yaba yabaye iki, umuhanzi wacu Niyo Bosco yaba agize ikihe kibazo. Ariko Niyo Bosco nanjye ubu ngubu ndahanga kugira ngo nkubwire ibyihishe inyuma y'iyi foto, nkubwire ibyihishe inyuma y'ibi byose biri kuba. Niyo Bosco rero ukimara kubona iyi foto uhita ugira amakoba, uhita ugiramo akantu rwose k'ubwo uvuga ati si umuhanzi noneho Niyo Bosco yaba abaye iki, ese yakubiswe? Nicyo kintu cya mbere utekereza. Ese yakoze impanuka? Nicyo kintu cya mbere utekereza. Ariko nanone ukongera ugasubiza ubwenge inyuma ukavuga ati si kucyahagaze. Ariko abenshi ntabwo bahita babitekereza, ese kucyafashe iyi posteri agaragaza gutya. Iyi foto rero igaragaza ibisebe, igaragaza amaraso, igaragaza ububabare bukomeye cyane. Yaba yakubiswe nk'ibintu, yaba yakubiswe ibikoni, ingumi, ibintu nk'ibyo byinshi cyane. Iyi foto rero umuntu wa mbere ukiyibona ahita agira amarangamutima menshi agahita azamuka. Niyo Bosco rero indirimbo ya mbere yasohoye cyangwa se indirimbo ya mbere yashyize hanze kuri YouTube channel yiwe, indirimbo ya mbere niyo yatumye aba umustar, iyi ndirimbo ya mbere niyo yatumye amenyekana, iyi ndirimbo ya mbere niyo yatumye cyangwa se niyo performance ahita aba umustar. None ikintu cya mbere cyatangaje abantu ni uko Niyo Bosco indirimbo ya mbere akiyisohora abantu benshi barikanze cyane, baravuga ati uyu muntu yabashije kwitinyuka, uyu muntu yabashije rwose kwitinyuka. Nyuka aravuga ati nanjye reka mbanze ngaragarize abanyarwanda muri rusange, reka mbanze ngaragarize isi yose icyo nshoboye. Niyo Bosco rero iyi ndirimbo ya mbere akiyisohora yagaragazaga ubumuga bw'amaso afite. Icyamara kuyigaragaza rero abantu benshi bakomeje kuyibazaho, yakomeje gutrendinga, yakomeje kwamamara ku mbuga nkoranyambaga, abantu benshi bayigiraho ikibazo, abantu benshi bakomeza kuyivugaho cyane, abantu benshi bakomeza kuyibazaho cyane, bavuga ati si uyu muntu yibashije kwitinyuka gute. Ubundi umuntu ufite ubumuga bwo kutabona akenshi usanga yibera mu rugo, akenshi usanga ahora yicariye yigunze. Ariko Niyo Bosco yabashije kwereka abanyarwanda muri rusange impano yaba afite. Niyo Bosco rero ni umuhanzi rwose w'umunyabwenge, ni umuhanzi mu myandikire ye afite ubuhanga bukomeye cyane. Niyo Bosco afite impano zigiye zitandukanye, ariko impano ya mbere imutunze ubu ngubu rwose ni impano yo kuririmba. Ni impano rwose twavuga yuko ni impano rwose idasanzwe afite. Niyo Bosco rero abantu ubundi babana n'ubu bumuga bwo kutabona, aba babasha kwitinyuka ni bake, aba babasha kugaragaza icyo bashoboye ni bake. Ariko Niyo Bosco agenda ashimirwa n'inzego z'igihugu cyangwa se minisitiri w'uburezi n'umuco na siporo, yatangaje yuko uyu muhanzi afite talenta idasanzwe, kandi agakomeza ashimira abantu babashije gusapotinga uyu muhanzi Niyo Bosco. Niyo Bosco rero indirimbo nanone ya kabiri yasohoye nayo yarakunzwe cyane, by the way yarakunzwe ku buryo twabyumva, yarakunzwe nayo yakundwa. Ndakeka yuko ishobora kuba yarerebwe na miliyoni y'abantu cyangwa se 190,000 ingahe. Gusa indirimbo ya mbere yasohoye
yarebwe n'abantu benshi cyane. Indirimbo ya kabiri irebwe n'abantu 1900 ngaho. Ushatse wanyarukira kuri YouTube channel ye ukabireba. Indirimbo ya gatatu nayo yasohoye yarakunzwe cyane ku rwego utakumva, aho ikandagiye rwose ukumva buri gucuranga Neo Bosco, aho mu modoka ugiye ukumva buri gucuranga Neo Bosco, muri gare ukumva buri gucuranga Neo Bosco. Tekereza nawe umuhanzi wari umaze umwaka umwe gusa, ariko ibintu yari amaze gukora ni ibintu rwose bitumvikana, kuko nakuntu umuhanzi umaze umwaka umwe gusa yeta akundwa bigeze ahangaha. Gusa icya mbere ni performing, cya kabiri ni ugutrending uburyo bwawe, icya gatatu ni imyandikire yawe. Neo Bosco rero yari afite itandukaniro hagati rwose y'abandi bahanzi, ku buryo icyo gihe yari akunzwe bikomeye cyane, ku buryo yese akata cyangwa se yese sarusha abandi bahanzi bagera rwose benshi cyane b'Abanyarwanda. Neo Bosco rero ubu ngubu tuvugana ari mu bahanzi bakunzwe cyane mu Rwanda, kandi barebwa cyane, kandi bakurikirwa cyane ku mashusho media yabo. Uyu muhanzi rero indirimbo aherutse gusohora atari album ye, indirimbo aherutse gusohora ishyano nayo yararebwe cyane. By the way, ubu ngubu ndakeka ifite 1M ya views mu gihe cy'ukwezi kumwe cyangwa se amezi abiri. Iyi ndirimbo yarakunzwe cyane, abantu benshi bakomeje kuyivugwaho, kuyivugaho ibintu bigiye bitandukanye. Indirimbo ya Neo Bosco ishyano, na uburi ishyano ashyuha cyangwa se iyi ndirimbo rero abantu benshi bumva irimo ibishego, gusa gira ntabwo ariko mzumva, nubwo bizaba birimo ni bya bindi by'abahanzi nyine, kugira ngo mu myandikire yabo hazemo inshobera bahanga cyangwa se inyobera bahanga hagati aho ngaho. Si ntabwo ndi kwibuka neza ukuntu babivuga. Neo Bosco rero iyi ndirimbo akimara kuyisohora harimo umugani rwose, harimo umugani rwose uwitwa Minisitiri Bamporiki Edward yabashije gusura Neo Bosco ku munsi w'isabukuru ye y'amavuko. Ibyo ngibyo twarabimenye, ariko ko kimusura ikintu cya mbere Edward yasabye Neo Bosco, yamusabye kubanza kuririmba indirimbo live atari kuyumva mixing cyangwa se ikuzwe muri mu buryo bashyiramo amabiti, bashyiramo barekodinze, ari gushaka kuyumva live n'amatwi yiwe rwose abiri. Baricaye nk'ibisanzwe, Neo Bosco afata gitari ye atangira kumucurangira, bari bicaye aho ngaho muri salo bari gukora, bari kuganira bisanzwe, atangira gucuranga iyo ndirimbo, atangira kuyiririmba kubita yiririmba rwose. Uwo yitwa Edward Bamporiki amarangamutima aramwuza rwose, aravuga ati uyu muhanzi nawe afite impano idasanzwe. Mu myandikire ye rwose arihariye uyu muhanzi witwa Edward Bamporiki, yaravugishijwe cyane, avuga ati kwishwi rwose, avugishwa avuga ibintu bigiye bitandukanye. Garuka kuri Neo Bosco. Neo Bosco rero tariki ya gatatu z'ukwezi kwa kabiri ni tariki twavuga yuko idashobora kuzibagirwa habe na gato, kuko Neo Bosco yateye abantu ubwoba, yateye abantu urujijo, kubera ko mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu tariki z'ukwezi kwa kabiri mwaka w'2022 rwose iyi foto yateye ubwoba abantu, yateye ubwoba abantu batari bake habe na gato. Iyi foto rero ikimara gupostingwa n'uwitwa Irene Murindahabi kuri Instagram yitwa The Choice Life, Instagram rero ikimara gupostingwaho iyi foto ya Neo Bosco, abantu benshi bikanze cyane, abantu benshi bagizemo ubwoba, abantu benshi bagize ubwoba baravuga ati se Neo Bosco ibintu mbonesha n'amaso yanjye. Ariko abafana nabo babanza basubira inyuma rwose, basubira inyuma kuri album ya Neo Bosco yavuze azasohora. Hari indirimbo irimo yerekeye cyangwa se ishaka gusobanura iyi foto, abafana muri bo batangira kubivumbura, batangira kuvuga ati twabavumbesha muri kutubeshya. Ikimara kugera aho ngaho abandi bantu batangira kuyipostinga kuri batangira kuyikora mu buryo bwa video, bayipostinga kuri TikTok. Ikimara kugera kuri TikTok abantu bagira ubwoba, abantu baratitira baravuga ati ibi ntabwo bishoboka kuba Neo Bosco, ese yaba yabaye iki? Umuntu wa mbere akibona iyi foto ahita atekereza ati se Neo Bosco yakubiswe, Neo Bosco yahondaguwe, Neo Bosco yashobora kuba afite ikindi kibazo yaba cyangwa se yagiriwe nabi. Gusa Neo Bosco ubu ngubu tuvugana ni muzima, ubu ngubu tuvugana arahumeka. Ariko abantu benshi bakimara kubibona ibi bintu bagize ubwoba, bakimara kubibona benshi amarangamutima yabo yazamutse. Gusa rero njye icyo nagutangariza, Neo Bosco ni muzima, Neo Bosco arahumeka, arahumeka abazima. Ariko Neo Bosco ifoto yakomeje gutrendinga ahantu igera kuri TikTok, yahageze ikivumara kuva kuri TikTok, yese imara kujya ku ma Facebook, abantu benshi batangira kuyibona, abantu benshi batangira kwibaza ese byabaye iki.
ariko bamwe muri bo batangira kubivumbura, abantu benshi batangira kubimenya, ariko kugeza izi saha hari n'umuntu utarubizi, hari n'umuntu utarubizi. Gusa iyi foto igaragaza indirimbo Neo Bosco agiye gusohora iri muri album ye. Iyi album ye rero yayise 6 Weeks of Neo. Album ye indirimbo ari kugenda azisohora, iyi album ye marayisohorera kuri The Choice Live. Marayisohora kuri Neo Bosco official. Ani ari kuyisohorera kuri channel yiwe, ani ari kuyisohora rero iyi channel ye niyasanzwe anyuzaho indirimbo n'ubundi nk'ibisanzwe. Neo Bosco rero icyo ngusaba no kubanza ugakana subscribe kuri Sogo TV Show, warangiza ukajya kuri Neo Bosco ukajya kurikirana indirimbo ze zigiye zitandukanye, utu niyo hits, album ye ukajya ugenda uyikurikirana umunsi ku munsi, buri karirimbo rwose agenda asohora gake kari kuri album ye yise 6 Weeks of Neo. Kana subscribe rero kuri Sogo TV Show ujye ukurikirana andi makuru y'ibyamamare, amakuru yagizwe ibanga, amakuru agiye atandukanye tugenda tukugezaho umunsi ku munsi, ugiye kurikirana ku gihe amakuru y'ibyamamare ndetse n'ibindi byo bitandukanye ukajya ubibonera ku gihe. Ciao rero we wakoze kuba natwe, wakoze kubana natwe, kanda like, ukande share, sharing mu nshuti zawe kugira ngo benshi babashe kuyibona. Ciao rero, Imana ikomeze kurinde. God bless all.